Biri kuvugwa ko 001 yakukubise. Sawa, abakunzi bawe na Bruce Melody reka baca impaka. Ngaho tubwize ukuri, iyo ubonye Bruce Melody wumva umerewe ute? Umutima uratitira, nkabura uko ngira, nkabira ibyuya mu ntoki. Ko bivugwa ko yagukubitiye urubavu ngo bikomeye? Mubwire ukuri kw'ibyabaye, si ubwa mbere, si ubwa kabiri. Erega n'abafana bawe baragufasha. Ubwo ni ukuvuga ngo Nyagatare ndetse na Bugesera naho yaragukubise. Iminsi iba myinshi, gahe umwana umwe gusa. Ha, ntitugufashe, urimo kurira hano i Rubavu. Uramfashe. Ngaho ugira ijambo rimwe ubwira Bruce Melody. Uneye kwicuza. Ngaho dore Noopja, dore Noopja nguyu, urabizi ko ajya agufasha. Gira icyo umusaba rero, gira icyo umusaba kuri uyu munsi bagukubitiyeho. Humuriza, hari impungenge batari gahezo, fata ikiganza dutinde. None se ko numva ufite ubwoba kandi warahoze uri umuntu ukomeye ukubita ushwanyaguza, ibintu byagenze bite ku buryo uri gusaba imbabazi? Nakiri wa wundi, wa wundi wa kera. Ni ukuvuga ngo kera nibwo wari ufite imbaraga rero. None se ubwo uyu munsi urabona byagenze bitewe na Bruce Melody? Uratsinzwe, gira icyo usaba Melody rero. Aca inkoni izamba se ntazongere kugutumira mu bitaramo bya Summer Country Tour. Ntabwo ukiyizera nawe rwose.